yasashimwe bene data turasuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu turasuhuje tuzacu muri Afrika turasuhuje tuzacu Iburayi turasuhuje tuzacu muri Aziya turasuhuje tuzacu muri Australia turasuhuje tuzacu muri Canada turasuhuje tuzacu muri Amerika tuzacu mwese muri rusange turabasuhuje amina abatwumva mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu Imana ibahe imigisha amina turabishimiye cyane kandi tubifurije umunsi mwiza abanezerewe mukomeze munezerwe mushime Imana hanyuma bafite ibigeragezo namwe mwihangane Yesu ari kumwe namwe ntabwo muri mwenyine ari umwatereranywe kandi nzi ko Imana igiye kubavana mu bigeragezo murimo mu izina rya Yesu amina tugira gusoma ijambo ry'Imana ariko mu kanya gatoya reka tubane dusenga Imana kugira ngo Imana tuyobore muri gahunda yose hanyuma dufatanye kugira ibihe byiza mu izina rya Yesu kadusenga Imana Mwami Imana yacu turagushimye turaguhimbaje kukugira neza turagushimira urukundo rwawe rwinshi turagushimira imbaraga zawe turagushimira gukomera kwawe turagushimira imbabazi zawe nyinshi wa Mana we turagushima kuri urukundo turagushimira neza yawe ibihe byose icyubahiro kibi cyawe tuje mu mwanya mwiza umwanya w'ijambo ryawe uyu ni wa mwanya dukunda ni wa mwanya twubaha turagushima Mana ko waturinze kugeza ku y'amasaha warakoze ko wabaye mu ruhande rwacu warakoze Mana ko warinze bene data ku isi hose warakoze Mana ko ubereye maso abagutegereje Mana icyubahiro ni cyawe uyu mwanya rero tubanze guca bugufi kugira ngo ubanze utweze udutunganye utwereze uwo murimo Mana uyu murimo tuwinjiremo twishimira kandi uzubane natwe abari buvuga abari busobanura ijambo ryawe twebwe tukubere ibikoresho nk'uko wadutoranije tuvuge tuvugishijwe nawe ntagire ibyo twongera ntagire tugabanya Mana aho umwuka wera azaganze kandi ategeke Mana hano hagaragari wowe twebwe tukubere ibikoresho Mana udukoreshe ubushake bwawe nk'uko waduhamagaye mu gihe gisa nk'iki Mana uzi impamvu yabyo natwe twaremeye kandi twarakwitabye Mana twitabye umuhamagaro wa Mana kugira ngo n'ukuri mu gihe nk'iki udukoreshe ubushake bwawe ngwino rero uvuga ijambo ryawe ngwino Mana ukore ngwino abari ubwira abantu icyo ushaka kubabwira kuko igihe cyose ijambo ryawe riba rifite impamvu rimanutse ntabwo byari imanukira ubusa buri gihe haba hari impamvu haba hari intego haba hari icyo ushaka Mana iyo mpamvu usabye kugira ngo iri jambo rigikize imitima ya benshi kandi benshi nibumva ijwi ryawe be kwinangira imitima duciye bugufi rero tuguhaye umwanya wa mbere ngaho ganza kandi utegeke icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen gusenga amen nshuti zacu nshuti bakunzi ba Kwizera Yesu TV twifuje gufatanya namwe ijambo ry'Imana tubona muri Matayo n'amagambo meza cyane kandi afite inyigisho ikomeye ku bugingo bwawe no ku bugingo bwanjye kugira ngo turusheho kwisuzuma no kugira ibyo duhindura mu buzima bwacu no mu bugingo bwacu kugira ngo turusheho kuba beza tuba mu bwiza tujya mu bundi ijambo ry'uyu munsi turarisoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice ni cya 21 umurongo wa 18 tugeze kuri 22 reka tubasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo handitse ngo Yesu avuma igiti cyitwa umutini bukeye bwaho mu gitondo kare asubira mu murwa arasonza abona umutini iruhande rw'inzira arawegera asanga utariho imbuto keretse ibibabi gusa arahubwira ati ntukere imbuto iteka ryose muri ako kanya uruma abigishwa babibonye baratangara bati mbega uhereye ko wuma muri ako kanya Yesu arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko mufite kwizera mudashidikanya mutakora nk'ibyo umutini gusa ahubwo mwabwira n'uyu musozi muti shinguka utabwe mu nyanja byabaho kandi ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa byose twakira ijambo ry'Imana amen urakoze cyane gusoma ijambo ry'Imana amina aya n'amagambo atwereka ukuntu byagenze ku mutini tugiye gusa nk'aho tujyana na Yesu n'abigishwa be
turebe ibintu uko byagenze. Ngo bukeye bwaho mu gitondo kare ngo subira mu murwa arasonza mu gitondo kare n'urwa bari mu gitondo mbese urumva asubiye cyo urumva mu gitondo Yesu yarashonje urumva ntabwo ari ku masaha ya kumanywa ntabwo arindiriye ko haza gucya cyane ahubwo hari mu gitondo kare nibwo yasubiye mu murwa ariko ngo arasonza abirekana imbaraga z'ikibazo Yesu yari afite kuko nyine mu gitondo kare ni bwari buke bwari butangiye gucya cyangwa se bwari buke bafashe urugendo nyine bizinduye ngo asubira mu rugo nubwo bari baraye bavuyeyo asubirayo asubiyeyo nta mwanya yarabonye wo kurya umurimo wari furu mbese bari barimo gukora hahandi batabona n'umwanya wo kurya bari bavuye wenda bwije kandi bavuye no mu ijoro nyine urumva nijoro byose bari baryamye bararyamye kamera noneho nijoro Yesu ari hangana ko yari ashonje mu gitondo niho yabaga subireyo ariko agenda ashonje inzara yo mu gitondo urumva yemeranye ijoro ryose yari yashonje kuva mbere birangereka ko bari mu murimo bimwe bikaze ariko byose baravuye no mu ijoro nyine urumva nijoro nyine no kujya gushaka ibyo kurya nta mwanya nijoro nyine ni nijoro ariko mu gitondo bizinduye basubiyeyo nyine ahanabwo biboneka ko Yesu yari ashonje Yesu ngo abona umutini iruhande rw'inzira bene data tujye kugenda ku magambo akomeye ngo Yesu abona umutini hafi y'inzira Yesu yaritegereje bagenda nyine bari mu nzira bagenda abona umutini hafi y'inzira noneho icyerekana yuko atarabegereye nuko nyine bavuga ngo arawegera berekana ko hari intera hagati ye n'umutini awubona asa nkaho yawuboneye kure yawuboneye kure urebye ariko hafi y'inzira ariko hatamwegereye Yesu abona umutini wagomba kuba ufite imbuto nyine kenshi niko Yesu yari ashonje yabonye umutini aravuga ati ubwo mbonye umutini tugiye kurya abigishwa ba Yesu nabo baravuga ati byose umutini urabonetse tugiye kurya uro Yesu niwe wari uyoboye timu yari ayoboye mbese iryo tsinda ry'abantu we n'abigishwa be Yesu abona umutini iruhande rw'inzira noneho aravuga ati reka umwegere urumva ntiwasoroma igiti utakegereye kugira ngo usorome igiti ukivanaho imbuto ubashe kuvanaho imbuto ku giti ni uko uba wakegereye ndetse ukabasha no kugikoraho noneho arawegera hanyuma asanga utariho imbuto keretse ibibabi bisa ijambo nateguye uyu munsi ahanini ntaho rishingiye Yesu abona umutini awubonera kure ye nubwo ari hafi y'inzira ariko wari kure ye yibwiye ko hariho imbuto noneho agenda awusatira ashaka uburyo yasoromaho imbuto ngo aryeho hanyuma n'abigishwa be nabo basorome imbuto nabo barye kuko bose bari bashonje nubwo Yesu ari hano bavuga ko yari ashonje ariko n'abigishwa be bari bashonje kuko babaga bari kumwe igihe cyose urumva bari bashonje bose noneho Yesu uko agenda arushaho kwegera umutini agenda arushaho kubona ko mu by'ukuri icyo ategerejeho ntacyo ahubwo ko agenda ngo abona ibibabi ndetse biravuga ngo
ngo abona ngo asanga utariho imbuto ngo keretse ibibabi bisa ngo ibibabi bitagira bitagira iki bitagira imbuto kandi ibibabi si byo Yesu yashaka kurya ibibabi si byo Yesu yagombaga kurya Yesu yashaka kusoroma imbuto ku mutini aho kugira ngo abone imbuto ku mutini abona hariho ibibabi bidafite imbuto ariko abibona ari uko yegereye umutini bakiri kure yabonaga umutini ushobora kuba ufite imbuto azi ko agiye gusoroma imbuto bakarya ariko uko yenda yegera umutini agenda ashaka kubona ibibabi ndetse awugezeho asanga ni ibibabi bisa bitagira kabuto na kamwe kuko haza kubaho na kamwe yenda bari kukavuga ubwo bisa n'uvuga ngo nta kabuto na kamwe yabonyeho iyo tuvuga imbuto abakristo cyangwa se abantu basenga cyangwa se abantu mukijijwe iyo tuvuga imbuto mwumva icyo dushaka kuvuga umukristo agomba kuba udafite imbuto nta mukristo ugiye kubaho adafite imbuto kandi dufite imbuto hari abadusoromaho hari abasoroma imbuto kuri twebwe hari abantu badusoromaho imbuto kuko imbuto ni izo kuribwa ni izo gufasha abantu imbuto zibereyeho kugira umumaro ku bazisoroma ariko no kuzireba biba byiza iyo n'igiti kiriho imbuto iyo n'igiti kiriho imbuto nabwo ari byiza ariko noneho cyane cyane kuzisoroma yenda kugira ngo abantu bazirye kuzisoroma kugira ngo yenda unazigurishe ubone amafaranga agufasha kuzigurisha kugira ngo umuryango wawe ubone icyo urya aha rero Yesu yari azi ko abonye igiti cy'umutini kiriho imbuto hanyuma akaba agiye gusoroma imbuto akarya n'abigishwa be bakabasha kurya ariko uko agenda arushaho kwegera igiti agenda arushaho kubona ko nta mbuto ziriho ndetse akigira iruhande cyane akigezaho cyane asanga ahubwo mu by'ukuri n'ibibabi bisa nta rubuto rurangwaho ibibabi gusa ndashaka kuvuga ijambo ku bakristo cyane cyane ku bantu tuvuga ko dusenga ku bantu tuvuga ko turi abarokore ku bantu tuvuga ko dukijijwe abantu iyo baturebera kure bibwira ko dufite imbuto ndetse bakumva baza kuzisoroma kuri twebwe reka mvuge yenda cyane cyane burya nk'abavugabutumwa reka rero kuvuga abapasitoro kuko burya abapasitoro umupasitoro niyo mpamvu burya n'abavugabutumwa batinya abapasitoro kuko umuvugabutumwa ashobora kuva ahangaha akajya kuvuga ubutumwa muri Aziya akavuga ubutumwa abantu baje bahuruye abantu bose bakajya ku mavi bakihana kuko avuye muri Amerika ageze muri Aziya cyangwa se avuye muri Afurika ageze muri Amerika akavuga ubutumwa abantu bakajya ku butaka bakuzura umwuka abandi bakihana bakatura abantu bagakizwa abantu bakakira Yesu abantu bagakizwa ibintu bigashyuha badutoye umuvugabutumwa w'amavuta ufite mbese mwoto kuko bamuboneye kure ntibamuzi avuye mu kindi gihugu avuye ku wundi mugabane w'isi avuye mu kindi gihugu avuye mu baturanyi be avuye mu bantu bamuzi muri uwo mujyi avuye mu bantu bamuzi kuri uwo musozi atuyeho ageze ahantu atazwi avuze ubutumwa abantu bagiye ku butaka kubera yuko batamuzi neza ariko siko bose bameze niba gutya ntabwo bavuga batamuzi bose niko bameze ndashaka kuvuga ku waba ameze gutyo ariko noneho Yesu ko yagendaga arushaho kwegera igiti yarushijeho kubona ko igiti mu by'ukuri nta mbuto ari buboneho kugeza igihe akigezeho neza asanga ni ibibabi gusa nta mbuto navuze mukandi navuze umuvugabutumwa ugiye kuvuga ubutumwa ku wundi mugabane w'isi umuvugabutumwa ugiye kuvuga ubutumwa mu kindi gihugu umuvugabutumwa ugiye kuvuga ubutumwa mu rindi torero ritari irye umuvugabutumwa ugiye kuvuga ubutumwa mu yindi paruwasi umuvugabutumwa ugiye kuvuga ubutumwa ahandi mu kindi cyumba adasengeramo ariko noneho reka avuge ku mupasitoro umupasitoro akenshi niyo mpamvu babita n'abashumba ntabwo ushobora kuragira intama mutari kumwe
umupastoro umushumba abari muri paruwasi abakirisitu babamusura kenshi abafite ibibazo abakeneye gusengerwa abafite ibyifuzo abashaka kumusura gusa kuba babayenda bashaka kumuganiriza hari n'abaza bakaryamiwe bagasasa bakanezerwa bashaka gusenga nayo ngo bifashirizwe n'abamushyira imiganura yenda umupastoro cyangwa umushumba abakirisitu bamujagataho bamujagata ntabwo ari byo bamwisangaho bamuri hafi uko bagenda barushaho kumusura mu rugo no kumuba hafi bitewe n'impamvu zitandukanye biragoye kugira ngo pasitori ahishe ingeso ze abayoboye kuko hari n'uko manga atanamuteguje kwa pasitori mwaramutse bagakingura genda bagasanga kumwe igikoma akenyeye ntamuheho kandi nawe akeneye kunywa igikoma arashoje niba atakira abashyitsi ibyo biba bizwi abakirana ubwuzu baba babizi niba abakirana ubwuzu nubwo bamutunguye baba babizi niba bavugisha neza nta mushiha kandi batamuteguje baba babizi niba kandi abakirana urugwiro nabyo baba babizi niba we na madamu we baganira neza abakirisitu bashobora kubimenya ko bashobora kubatungura bagasanga yenda uko babasanze ariko nyine niko baba bimeze ubwo umupasitori biragoye kugira ngo ahishe imico ye aba ayoboye kuko abarimo baramukikije bariwe buri kanya utabaje kuzaba mutelefone ati bite pasitori ibintu nk'ibyo ubwo umuvugabutumwa n'umupasitori akenshi ni abantu bafite imihamagaro itandukanye kuko umuvugabutumwa ashobora kuvuga ubutumwa ahantu mu rukaka kuko ntibamuzi agahita akajya n'ahandi nanone ngenda batamuzi nanone ashobora kuzenguruka ku isi yose abantu bose bafashwa ariko umupasitori kugira ngo afashe abayoboye biterwa n'ukuntu nawe abereye imbuto kuko baba bamukikije bahora iwe bazi imico ye bamugenzura hari n'abakirisitu bagenzura abapasitori rwose bati mujye mu kuko ni n'uburenganzira bwabo kumugenzura ni umupasitori wabo agomba kumumenya nk'uko nawe yagombye kumenya abakirisitu nawe akamenya uko babayeho n'ibibazo byabo abakeneye gusengerwa bagasengerwa abakeneye gufashwa bagafashwa abakeneye guhumurizwa bagahumurizwa umupasitori agomba kumenya intama ze nazo zigomba kumumenya bityo ntabwo yabahisha ntacyo yabahisha navuga ko umupasitori ari nka wa mutini noneho bagezeho ubwo bagomba kumubonaho imbuto pasitori agomba kwera imbuto ariko n'umuvuga ko agomba kwera imbuto ariko dushobora kuvuga ko pasitori we imbuto ze ntiyazihisha ariko umuvugabutumwa hari igihe zitamenyekana kuko arakubita agahita akajya n'ahandi ntibaba bamuzi bihagije uyu munsi rero turi kuvuga ku magambo ajyanye n'abakirisito n'imbuto zacu ntabwo dukwiye kuba abantu bivuga ko dufite imbuto kandi ntazo dukwiye kuba abantu bashobora kutwegera bakadusangaho imbuto ntibaze ngo babure icyo barya batugezeho dukwiye kuba abantu dusoromwaho imbuto dukwiye kuba umutini udafite ibibabi gusa ahubwo ufite n'imbuto atari amatitire gusa ntabwo ari kuba bishopu nta mbuto ntabwo ari kuba apotire nta mbuto ntabwo ari kuba pasitoro nta mbuto dukwiye kugira amatitire ni meza ntacyo bitwaye ariko aherekejwe n'imbuto imbuto nziza abantu bakuza bakadusangaho imbuto ko bakeneye kurya abantu bakeneye kuturyaho abantu bakeneye kuturyaho ineza yacu abantu bakeneye kuturyaho ijambo ry'imana abantu bakeneye kuturyaho umunezero birakwiye ko abantu bagusanga neza kwigisha ubushize umukozi w'imana ubundi akwiye kurangwa n'ibyishimo n'umunezero nubwo duca mu bigeragezo nk'abandi bose ariko dukwiye kuba impumuro nziza ku batuganye ntabwo umuntu akwiye kuza ngo asange
wazanye minkanyari ureba nabi kuko nta cyako agusoromyeho aho ihangane nubwo yendo waburaye wihangane umuganirize neza hanyuma uze gusigara ubwira Imana ariko Imana nubwo namuganirije neza kuvuze ko nta kintu mfite rwose namenye kuba namubwiye nambaraga gutema nyine atari meza kuko naburaye ariko nihanganye nk'umukozi wawe Imana avuye hano byose bigenze neza atashye afashijwe ariko Imana uzi ko nta kintu ufite cyo kurya none ukabwira Imana umwihereranye kuko gutema Imana nubwo nitwaye neza nkamwereka akanyamuneza ko mu byukuri uzi ko nta ni nacyo nkundira Imana ikintu nkundira Imana burya Imana uyibwira byose Imana ntacyo uyihisha ntabwo uyiyoberanyaho burya nkunda Imana cyane ntacyo wayibeshye nkunda Imana cyane kuko uyibwira ibiri ku mutima byose niba ari amarira yawe urayiyereka niba ari ibibazo urabivuga mwihereranye uri kuyibwira kuko ntabwo Imana ari injajwa ntabwo ikuvamo nicyo nayikundiye cyane ntikuvamo uyibwira uyibwira ibintu utabwira umuntu uwo ari we wese ntuzi Aburahamu ko yabwiye Imana ariko Imana nubwo mbwira ibintu byiza ariko urabona ko ndi inshike Imana uriya mugaragu wanjye uba hano niwe ugiye kuzakukana ibyanjye byose Imana ati nubwo nyine tuganira nk'inshuti ariko urabona ko ufite ikibazo nkunda ariko urabona ko ndi inshike nta mwana mba nuzankomokaho urabona Imana nubwo tumeranye neza ariko Imana urabona ko mfite ikibazo ayo maganya reka nyita ayo maganya yasuka imbere y'Uwiteka kandi Aburahamu bivuga ntabwo yabwiye abantu ngo muze mwumve ko nganyira Imana yabwiye Imana nk'inshuti avuga ati Imana nubwo bimeze gutya tubanye neza ariko urabona ngiye gupfa ndi inshike wari ukwiye kugira ikintu ukora rwose Imana kuko kuri inshuti yanjye kuko mfite ndi inshike koko ibintu byanjye byose naruhiye byose mbura umwana wanjye uri kuko bisigarana bijyana n'uriya mugaragu wanjye koko Imana nawe ujye ubwira Imana ibyawe ariko abakozi b'Imana abantu nibabasanga bajye basanga ufite akanyamuneza uganiza umuntu neza umukomeze umusengere mu mbaraga umwatureho amagambo y'umugisha umubwire rwose ko Imana igiye kumwitaho ko nta kibazo Imana igiye kumufasha mu bibazo bye kandi ubifite kandi ufite n'icyo wamufashisha umufashe hanyuma nama yakugenda ubwira ati Imana ariko urabizi ko nubwo namubwiye ko ariko tubizi nagiye kuzi ko siko rwose nange mfite ikibazo ubwira Imana ariko hari imbuto wasoromweho nziza zijyanye na wa wundi waje gukeneye ikindi tukiri aho uri kuvuga ko umupasiteri nyine yakira abantu ariko mu by'ukuri nawe afite ibibazo ariko ugomba kuba neza hari kritike abantu bajyaga bakunda guha abakozi b'Imana bakavuga ati mu by'ukuri umukozi w'Imana umujyaho ufite ikibazo kinakomeye wenda waburaye cyangwa se abana bafite ikibazo gikomeye ati noneho abapasiteri tumenyereye ko bavuga ngo turagusengera Imana ikugire neza mbese wakabasengera bavuga ngo Imana ikugire neza noneho abapasiteri bakavuga ko bo mu by'ukuri icyo kintu cyo kugirira abantu neza basa nkaho kitabareba ndagusengera Imana ikugirire neza akaba aramwitaje undakaza abana bafite ikibazo babuze amafaranga yo kujya kwa muganga pasiteri arayafite wenda arabavuga ndagusengera ubundi Imana igufashe ntabwo icyo yuba weza imbuto Imana igufashe mwene data Imana igufashe rwose Imana igufashe ibyo rero ntabwo umwereye imbuto mu by'ukuri kuko niba ntacyo ufite cyo kumuha mu kuri koze Imana irabireba icyo nacyo tujye tukivuga hari igihe umuntu ntakintu aba afite pe ariko niba ugifite ariko noneho ukaba wo kuvuga ngo Imana igufashe gusa Imana igufashe aho naho harimo ikibazo kuko icyo gihe babivugaga kumva abakozi b'Imana ukumva umuntu ahubwo aragendana n'ipfunwe wa mugani yo kumva ko ari wa muntu uvuga gusa ngo Imana igufashe Imana igutabare Imana igufashe nawe wamutabara niba ufite icyo umutabaza mutabare ariko ijambo rye kuzahora ngo Imana igufashe Imana igutabare icyo gihe ntabwo uba weza imbuto nabwo abajya kugusoromaho imbuto akazibura kandi mu by'ukuri wagombye kuba uzifite ntabwo Imana izakubaza ibyo udafite ariko niba ufite imifuka ingahe y'umuceri mu nzu umuntu akaza kukubwira ati nsengera mfite ikibazo cy'inzara koramo umuhe hanyuma unamusengere nyine ariko unamuhaye Imana idufashe ubundi kandi
akenshi imana buryo igitanga n'ubushobozi bakoze b'imana bose muri rusange muri rusange bakoze imana saba kene cyane bose hari uko bigenze niyo banakenye akenshi bafite icyo barusha abo bayoboye icyo navugaho bakoze b'imana ibyo dufite burya si byacu bwite yego niyo imana iguhaye amafaranga burya menya ko iyaguhaye kugira ngo n'abandi bayaryeho yego Imana niyo iguhaye tagisi burya imana ishaka ko n'abandi bayigendamo iyo tagisi imana ibyo iduha nk'abakozi b'imana navuga ko ibyinshi ahubwo atari n'ibyacu ahubwo imana ibitunyuzamo kugira ngo bifashe n'abandi za mbuto twavuze aha ngaha nyine baze gusoroma imbuto yenda imbuto gusoromamo ni amafaranga ugomba guha umwana ujya ku ishuri umwana akeneye kujya kwiga abuze minerivare niba umubyeyi waje mu gutakira muri ya mafaranga ufite birashoboka ko imana ishaka kumufatamo ukahatanga minerivare umwana akajya kwiga birashoboka ko umufuka w'umuceri waguze ejo bundi uguriye umuryango wawe imana ishaka kuko uwo muntu uje gusura kandi ashonje ufatamo ibiro nka bitatu cyangwa bitanu by'umuceri ukamuhereza kuriya mufuka ntuburyo wose ngo umare imana ishaka ko imifuka dufite imiceri n'amasukari tudahaho tugahaba tugaha n'abandi nimudahe ku mifuka mudahe ku mifuka y'imiceri mudahe ku mifuka y'amasukari mubitse mudahe ku mifuka y'ibishyimbo musuka ku buto mufite mutange no ku biro by'imyunyu mubitse abantu bagomba kubasoroma mu ibyo byo kurya imbuto ze ni iki nibyo byose niba ufite ibifaranga ufite ya mafaranga nyine wahembwe muri paruwasi baguhembye burya uwo mukene uje iwawe ntushaka kumuhemo 500 niba yakeneye ntushaka kuyamuheho burya iyo wahembwe yose saa yawe saa yawe yahembwe hembwe na miliyoni abasigaye bahembwe miliyoni zigeze kuri eshatu miliyoni eshatu uhembwa burya harimo ayawe n'ay'abandi ntabwo yose ariyo kubaka ama etaje ahubwo hari ugomba guhamo abandi bashonje ndetse ushatse ikorana yose y'abantu babona bashobora kuba bashonje muri paruwasi yawe batiriwe banagusaba kuko muri paruwasi yawe hashobora kuba harimo abantu bashonje niba mpembwe miliyoni eshatu nishaka fata imwe nyibaheho burya byose si ntabwo ari byose ari ibyawe iyo nzu nziza ubamo ni inzu burya abantu bashobora no kuza ukabacumbikiramo ntabwo iyo nzu ari iyawe gusa ku buryo uzayibamo iminsi yose nta wundi muntu ucumbikiramo abantu batinye kuhagera atinye kuba yaza ngo aharare wenda yazanye n'ibibazo bye hari abantu batemera gucumbikira abantu hano zavuye kure udongo muri iyo nzu uteganyamo icyumba cy'abashyitsi ni inzu nziza koko hari n'abazaza wenda batameshe cyane ariko ugomba kubacumbikiramo iyo nzu burya si iyawe ijana ku ijana harimo ibikorwa byiza imana yateganyije bigomba gukorerwamo bifasha abandi ni ukuvuga ngo mu mbuto ugomba kwera n'iyo nzu hari imbuto igomba kukweresha iyo nzu yeresha imbuto ayo mafaranga ufite muri banki pasitoro yeresha imbuto ku bakugana imbuto abantu batwegera batusoremamo imbuto aya magambo ni amagambo natekereje ko ari amagambo agenewe abakozi b'imana bareberwa kure n'abakozi b'imana bareberwa hafi ariko twasanze yuko uko umuntu arushaho kwegerwa ari nako imbuto ze zirushaho kumenyekana nuhunga abantu ntibazakumenya cyane koko ariko nabwo ntabwo uzabuze kweza imbuto nanone urumva reka abantu bakwegere babone n'imbuto bazisorome kuko imbuto ufite zirakenewe abantu bakeneye kuziryaho urumva yesu uko yegereye igiti cy'umutini igihe arushaho gusanga ko nta mbuto ziriho aha hari n'isomo rikomeye cyane ashaka kuvugaho uko abantu bazarushaho kukwegera
ni nako ntazashaka kumenya uri we yego yego nako ntazashaka kumenya ni ufite imbuto cyangwa utazifite cyangwa utazifite ni ibintu byoroshye kuvuga ubutumwa ku wundi mugabane ni ibintu byoroshye kuvuga ubutumwa mu kindi gihugu ni ibintu byoroshye kuvuga ubutumwa muri iri torero ni ibintu byoroshye kuvuga ubutumwa mu yindi paruwase ako ni ibintu bigoye ni ibintu bigoye eh ni ibintu byoroshye kuvuga ubutumwa kuri channel eh ako ni ibintu bigoye kuvuga ubutumwa mu muryango wawe yego ni uvuga ngo none ngiye guhera kuba reka mbabwire ku mugabane wundi w'isi ni kure cyane y'umuntu ugiye kuvuga ubutumwa cyangwa umukozi w'Imana igihugu kindi si kure cyane nk'umugabane ariko nanone ni kure y'igihugu cyawe cyangwa se ni kure yawe itorero rindi ndasengeramo nta ibyo ibyawe bazi ntabwo ari byinshi cyane bikabije abana itorero ryawe ubarizwamo hari ibyo bakuruziho yego none nayo byo kujya muri paruwase baba bakuzi yena nka 90% hanyuma ibi byo ku mudugudu wawe ni hafi 95% bashobora kuba babizi none nayo byo mu muryango wawe nka 99% nibice 99% baba bakuzi none aho umuntu umenye undi kwijana kwijana ni wowe ubwawe ni wowe ubwawe wize nashugaje rimwe nashugaje 00 ni rimwe kugira ngo umenye ko nta muntu wakumenya nkuko wize imana irakuzi none imana yo ikuzi tuko wize kuruta nibyo jana kwijana yawe naguhaye Imana ikuzi kuva hasi kugera hejuru. Rwose. Iyo ugiye gukora ikintu, Imana ibona ko ugiye kugikora. Urumva ntiwayibeshye. Ntabwo wayibeshye. Urumva ariko ibintu ugiye gukora nayo uri mu. Byantereye ubwo. Ntiwacenga Imana ngo wewe ndashaka kugira ngo icenge. Byantereye ubwo. Yeze kuvuga ngo mu by'ukuri iyo uri gutanga, Imana nta nubwo yita ku byo utanze cyane ahubwo ibyo usigaranye. Ariho wa mukecuru yaturiye kurusha abandi. Yatanze ibyo yari afite abantu babonye ibyo atanze ariko imana yamenya ni ibisigaye nanibona ko atanze ibyo yari afite byose nubwo atari byinshi ntacyo yishigaje noneho rero wa wundi ugenda atura inote ya 5 cyangwa iki afite amamiliyari kandi agashaka kwereka abantu ko ariho atuye cyane ibyo si byo imana yitaho hari n'ubwo ikibazo cyo kuvana amafaranga mu ikoti cyangwa mu gasakoshi ariko ushaka kugira abantu akanote kamwe ya haza inote nini agasubizayo ari gushakisha intoya ariko niko bigenda aha niwe bashaka kurubana akavanamo nka zingahe kandi agomba akumva ashaka gutanga imwe iyo ntambara yose urwanda nayo yo kuvanamo yagiye nayo imana ntibiyibona ayo ugenda usubizamo ariko abishakura iyo aza gutora ayishyira hano andi akayashyira ku rundi ruhande kubera ataza kwibeshya agatura menshi agataza agashyize hano ako aza gutura agashyira ku ruhande ku buryo bitaza kumugora ukavanamo gutya oke ubwo rero ndashaka kuvuga ko mu by'ukuri dukwiye kuba abantu biteguye kuba bakwegerwa imbuto zacu zikajya ku karubanda zikaboneka biragoye kugira ngo umuntu akore umurimo w'Imana mu rugo rwe kuko rumuzi kuva hasi kugera hejuru ruza amahane ye ruza amatiku ye ruzi mujinya we urugo rwe ruzi ibintu byose ingeso zose baba bazizi ubwo niyo mpamvu niba umuntu abasha gukiranuka no gukizwa mu muryango we muri famiye ye niba hari ahantu hagoye gukirizwa ni muri famiye yawe kuko ntacyo wababeshya umudamu wawe ibyo wababeshya si byinshi cyane ibyo wabeshya abana bawe ntabwo ari byinshi cyane ariko ibyo wabeshya abo mu wundi mudugudu cyangwa mu yindi paruwasi uko mbese ibyo bakumenyaho ni bike ibyo by'umuryango wawe ukuziho ubwo navuga ko ari okay na bo
aho ngaho mpise ntekereza mbese ni muyobo kugira abantu inama mpise ntekereza ko y'abantu batari abana umusore n'umukobwa umusore n'umukobwa iyo batari abana ariko kandi bakundanye mujye ntabwo babaziranye asa yimejeje neza bo akakwere ku ruhande rwiza nawe ukamwere ku ruhande rwiza noneho ikibazo kibaho kinariho ari nabyo tugiye mu bantu inama ntabwo abantu babwizanye ukuri imbere ugasanga hari ibyo umuhishe nawe hari ibyo aguhishe ariko ukirengagiza ko cya gihe muzabana azakumenya nibyo wavugaga ntacyo wahisha umugore wawe nta nicyo wahisha umugabo wawe ntacyo wahisha abana bawe kubera ko muri kumwe ahantu rero bigonganiye ari naho ibibazo bigenda bivukira za divorce zikaza tuzangurunuka divorce ni ikintu kibi cyane abakozi b'Imana bazi iminsi babivugaho tukabyumva tukabitegera ariko divorce ni ikintu kibi cyane iyo abantu batabwizanye ukuri imbere akaza mukaganira bisanzwe akagusura ukamusura mugatemberana agatahiwe nawe ugatahi wawe aho ibintu bimeze neza ariko cyagiye mu bana umunsi ku wundi hari bimwe bizagaragara kandi bitari byaragaragaye aha rero tugira abantu inama abatarashaka mu by'ukuri bajya bagerageza no kubwizanya ukuri uko z'Imana mwe bajya babisobanura neza tukabikunda bati mu bwizanya ukuri niba hari na defu ufite uyimubwire niba ngo unayikosore niba hari ibyakunaniye ubimubwire niba umubwire ibyo ukunda n'ibyo wanga nawe akubwira ibyo akunda n'ibyo yanga mu bwizanya ukuri murebe ko muzabimeneje muzabishobora yego murebe ko muzabishobora mu kubana kwanyu kubana niba muzabyihanganira yego aho rero niho musanga mutabyihanganira mwemwe no kubana nta tegeko rihari rwose kubana n'umuntu ubona imico ye utazayishobora umuntu ashaka kuvuga ati ngewe pe sinzareka inzoga byaranze nawe ukaba uti mu buzima hasi ko ntabana n'umusinzi umusinzi ko numva kubita ntabwo byakunda kumara n'umuntu w'umusinzi sinibo ahubwo iyo muzadivorusi mwereka gushakana kuko ntabwo uzabishobora gutunga umusinzi iminsi yose ntabwo uzabishobora kuko mu byo divorusi hari ibiganiro byinshi bazi iminsi bihita ku maceno atandukanye mu by'ukuri kimwe mu bibazo bikomeye bibaza muri divorusi harimo no kubabaza abana mwaba mwarabyaranye kuba babonye kubageza umugisha mukabyara muba muhemukiye abana uburyo bukomeye cyane ubwo rero mu by'ukuri numva hari n'ibindi byinshi cyane n'ibindi byinshi kandi ababayeho kwikunda kuko wowe abashakanye buri wese aba yumva yiruhukira ati aho ndamukize ariko abana bo ntabwo baba babakize dore ni mwamwikunze umugabo aravuga ati oh ndaruhutse na mudamu we mudamu na kabati nduhutse cya kigabo we ariko abana bo si uko bavuga muba mufite imvugo yo kwikunda muba mukemuye ibibazo byanyu yenda mwembi nubwo namwe muba mutabikemuye ariko abana bo muba mubageretseho umutwaro ukomeye cyane uremereye cyane rwose muba muhemukiye abana n'imiryango n'inshuti mubateye ipfunwe urumva rero ko bitewe n'uko nk'uko bavugaga ko abantu batavugishije ukuri mbere yo kubana bakabeshyana buri wese akigira marayika umwe akigira marayika abamarayika babiri bagiye guhura kandi atariho ntibibaho umuntu ni umuntu ndetse Pawulo we niwe wavuze ati ngewe ni byiza rimwe na rimwe ari uko umuntu atashaka ibyo nabyo bivugwaho reka igihe ntabwo ubusa abantu batandukanye n'ubwo wenda bamwe bagiye bavuga Pawulo wavuze ayo magambo niwe wavuze mu Maroma 3:23 niwe wavuze ngo bose bakoze ibyaha bose muri abo bose harimo umugabo n'umugore we muri abo bose harimo nyine umugore ubwo n'umugabo we noneho Pawulo mu bwenge bwe kuko yari umuntu wize kandi unakijijwe aravuga ati mana yanjye ko bose bibiliya ivuga ko ari abanyabyaha kandi abanyabyaha nyine burya abanyabyaha ntacyo atakora umunyabyaha yakwica n'umuntu pana avuga ati gufata abanyabyaha babiri ukabashyira mu cyumba kimwe noneho si no mu cyumba kimwe gusa gufata abanyabyaha babiri ukabashyira mu ishuka imwe
Baya bati ye ibintu. Ndakugira ngo ye uje nk'umunyabyaha nka Paul nk'umunyabyaha fata ndi umunyabyaha mwiyegereze. Tigeze baraje ye ndofata shatsi. Eh tikuko aya byaha biri bari ukoresha mu cyumba kimwe no mu mashoka no mu ishoka rimwe no mu rushoka kwaka. Kuko umunyabyaha basho kwica nabose bari mu cyumba kimwe. Kuko n'abanyabyaha nyine. Basho kuba gusinda bose icyarimwe kuko abanyabyaha mu cyumba kimwe. Basho kugira umujinya bose icyarimwe ariko ari babiri mu cyumba kimwe kuko n'abanyabyaha nyine. Basho gushaka kurwana bombi kuko n'abanyabyaha bari mu cyumba kimwe. Para bati ge bibintu ndabitije. Kuko we para yafite definition y'umuntu. Pour le moment, on a identifié un peu de temps. Quand tu parles de Mininguille, umuntu amenye umuntu cyari cyo noneho ubwo guti ni wiga umuntu uzatsindwa uzahinda usaza ubwo guti ubwo guti ngiye gushaka koko ngiye gushaka umukobwa ngiye gushaka umusore ariko mu buryo bwa bibiliya ni umunyabyaha nzanye nzanye hamwe nanjye umunyabyaha tugiye kuba abanyabyaha babiri bagiye kubana noneho we kuba wabishobora uri nk'umukristo ni ukuvuga uti bibiliya ivuga ko ndi umunyabyaha ariko ushobora kumenejinga ubunyabyaha bwanjye kuko na kwakira mu bugingo bwanjye nkakizwa nkajya ndwanya ingeso mbi zashaka kuvuka muri jye nabana nakoshe nkihana nabana nakoshe nkasaba imbabazi uwo muntu ni umuntu ufite ubumana umuntu usaba imbabazi afite ubumana muri we umuntu wihana afite ubumana muri we ubwo n'abantu batihana cyangwa abantu badasaba imbabazi bavuga ati ubukristo bwanjye reka ndefinise ntange miningi y'umuntu ukijijwe uko akwiye kubana n'uwo babanye nyine bashakanye. Yego. Paul yavuze ko bose ari abanyabyaha ariko ahandi agenda asobanura mu buryo bw'ubwenge bwe kandi no gukizwa kwe avuga ko umunyabyaha n'ubwo yitwa umunyabyaha ashobora kugenda ku mukiranutsi bwa Yesu. Bwa Yesu. Noneho rero kandi agasobanura yuko nubwo umuntu aba akiranutse ku bwa Yesu ariko ko afite kamere ebyiri muri we zirwana noneho nanone njye minigisha ubusobanuro nshaka guha abashakanye bakijijwe basenga ni ukumenya ko uri umunyabyaha wakijijwe ubage n'undi munyabyaha nawe wakijijwe mufite intambara no mu Rwanda buri wese ku giti cye kugira ngo akiranuke nk'uko bivuze muri izo ntambara turwana hayo ni intambara yo gutanga imbabazi igihe habaye ikosa niyo kwirinda gukora icyaha nubwo kigushakisha noneho mugenzi wawe ukamufata nk'umunyabyaha uri kurwana n'icyaha cyangwa se n'intambara noneho yajya mu ntege nyuko avuga uti ni umuntu koko ni n'umunyabyaha ariko nzi ko ari kurwana urugamba kugira ngo abe mwiza uko bishoboka kose nange ku ruhande rwanjye reka ndwane iyanjye noneho tujye duhura twese turi abantu buri wese azi ko ari kurwana ize ariko tugamije kubaka urugo rwacu ntufate mugenzi wawe nk'umumarayika kuko umufashe nk'umumarayika yajya kosuka ntubyumve gute marayika akosheje ni gute madamu wange nzi ko ntanze ko ari marayika ni uko nzi ikintu si possible ni gute umugabo wange mugenzi pastor ni uko nzi ikintu tugomba kubona mugenzi wawe nk'umukristo uri kurwana ize nk'uko nawe kurwana izawe noneho mugahuzwa no kwihanganirana no kubabarirana no gukundana urukundo rwa kristo mukabana gutyo nyine ntimubaye abamarayikamo ariko mubaye abari ku rugamba bari hamwe
buri wese akabasha kuba yakumva undi mu gihe agiye n'umuntege nkeya akaba ngo wamwumva ukanamubabarira yes ubwo rero parayavuze ati jyeho ibyo sizabijyamo oyabyahababiri umuntu uzaka rwose Je suis un peu plus de temps. Et à Maganya, Chagasse, il va se dire que je vais bitoire à Nena, Numamagro, Angé, Mugraja, il va se dire, Abana, il va se dire, Abo, Kalif, Tumamagan, Abad, Kabjig, Zemi, Yivi, Mhagan, Chasse, Fatumurongo, Ukurmon, Mouimana Gusa, Navin, bin hari baraga, kuko ibyo byose bifite umuryango, hari imbaraga zijya ku muryango kugira ngo n'umuryango ufate neza kwita ku uwo mwashakanye kwita ku bana hari igihe bigufata hari imbaraga bigufata parabo bati izo mbaraga zimaze gutyo igenda ashaka ko zose zijyana kuri Kristo umurimo w'Imana ndagukomeje ari no burya burya abapadiri burya mujya mububaha cyane bahisemo ikintu gikomeye cyiza cyane tuvuga ngo twiyeguriye Imana nta bagore tuzashaka yes yabasha kugira inama abandi bashatse ndabafite ingorane zinize mu rushako rwabo kuko nawe yashatse yes aho niki twavuga ko turusha abapadiri kuko umupadiri nawe ashobora kugira inama kuko abashakanye hari kwa ubuzima experience adafite hari inararibonye ngo adafite ubwo ariko byose ni byiza ubwo Yesu avuga ati iki giti nta mbuto nkibonyeho udukomeje nk'izi jambo twasomaga kuko yakegire asanga ngo nta mbuto ziriho ngo keretse ibabi bisa ngo abwira uwo mutini ati ntukere imbuto iteka ryose urumva kuri Yesu igiti gitera imbuto agira gute arakivuma mu yandi magambo umukristo agomba kuba yagombye kuba umuntu wowe ugira gute wera imbuto abakijijwe mwese mukwiye kuba abantu mwera imbuto iyo mutera imbuto kuri Yesu nta kibaho mu kimaze ntacyo kandi koko muri cyose te nta kibaho mu maze ikindi kandi nigeze kubivugaho uburyo umuntu ukijijwe yagombye guhita ataha akajya mu ijuru impamvu tudataha tukaba tukiri muri iyi si ni uko hari imbuto tugomba kwera iyo imbuto zirangiye Imana iragucyura kuko nta kintu ukimara ku isi ubundi umuntu ukijijwe yagumye guhita ajyanwa akajya mu ijuru kuko nta kindi aba gikora ku isi ariko kubera ko hari imbuto cyangwa n'imirimo myiza twabikiwe iyo mirimo myiza twabikiwe cyangwa se izo mbuto ibyo byose bituma Imana itugumisha ku isi ituzigama kugira ngo tubanze dukore iyo mirimo twere izo mbuto kuko nta wundi wakwera izo mbuto uretse umuntu wese yarize yego imbuto zawe mu gihe zikiriho ntabwo wataha abantu batazisoromye yego ubwo niyo mpamvu dukwiye gukora ku buryo tugira imbuto nyinshi kugira ngo tunarambe kuri iyi si kandi bitwaye kuramba kuri iyi si dukora umurimo w'Imana yego nigeze kubwira abantu igihe kimwe ndavuga nti hari abayobozi beza tujya twumva bavuga bati mujye mwihangira imirimo mujye bamenya guhanga imirimo abantu bose se ko babona akazi yenda kayo n'amadiplome ameze gutya na gutya mujye mwihangira imirimo mubashe kuba kwibeshaho mubesheho n'imiryango yanyu burya nategereje no mujye kumwuka
burya dushobora kwihangira imirimo. Yes. Kuguti umva namenye yuko muri isi ugiye gifite ibintu ugikoraho kuri isi biheshe imana icyubahiro ntago imana yagucyura. Oya. None rero sinzi imirimo imana yagenye uko ingana ariko reka nongere wenda n'indi ugashakisha. Ntabwo uvuze ngo wa farusa gushyiramo iby'Imana itagukeneye ariko iryo shaka ry'uko ushaka gukora n'ibindi mu bwami bw'Imana iryo shaka ukumva ugikomeje ukumva ugifite byinshi imbere yawe ukumva gahunda ugakora jenda ugasanga mu myaka 10, 15, 20 iri imbere uracyafite byinshi uri gupanga uri gukora ibyo gukora Instagram watangiye kuzamura wubaka ubutumwa ushaka gutangiza ku mudugudu uyu n'uyu agenda yuzuye imirimo uri gupanga abantu uzafasha aha muri umwaka uyu n'uyu uzasura iki n'iki uzakora ivugabutumwa abo bapanze bazigisha mu myaka 5 iri imbere ibyo bintu bishobora kuguteza kuri iyi si kuko ufite gahunda yo gukora umurimo w'imana mujye mwihangira imirimo mu bwami bw'imana no muri iyi si mwirambeho mukora umurimo kuko n'amakamba mama yabikwa iyo uri muri iyi si uticaye gukora umurimo w'imana amakamba ajyaho bityo rero mwihangira imirimo kugira ngo imana babone muri iryo shaka bivuga ati mushaka wari ushaka imirimo yenda mike nk'ijana ariko kuri mbona ufite ishyaka kanongereho n'igihumbi rwo icyo nubwo igihumbi rwo akaba ati kanongereho n'indi kuko ufite ishyaka iryo shaka ufite ntabwo rikwiye gupfa ubusa yego none imana igaha umugisha icyo cyifuzo ufite cyo gukora umurimo w'imana full time ngo uti ngiye gukora umurimo w'imana mbese ugasa nk'uhanga imirimo ugapanga aho uzigisha kuvuga uti ejo ndashaka kwigisha kuri channel iyi mu kigo gitanzasuri paruwasi ugasaba uruhushya w'uburenganzira ndashaka kuzafasha abantu batuye ahangaha munsi uyu n'uyu n'abafite udufaranga duke ndashaka gufasha abantu bashonje hariya ugapanga ibyo bintu uri gupanga imana ntabwo yakujyana uri gupa ukeneye ubukeneye kandi ufite amafaranga uzamuha uzatabarwa nawe igihe runaka ngo mwihangire imirimo kugira ngo imana ibongere n'iminsi yo kubaho kuko imana yabwiye Dawidi ngo uzajya imyaka yawe ngo uyihekenye upfe mbese ushaje neza urumva atari gupfa neza ushaje imyaka mbese uvuga utumva niyo napfa rwose numva mbese wayihekenye ukavuga uti ntacyo ngaho imana rwose kuko Dawidi yipfiriye neza asinzira rwose mbese nk'imfura rwose ni uku nk'umukozi w'imana koko washimwe igihe cye rwose cyageze ndetse hari gisa nk'igitangiye kurambira naho gato ni uku kubera ko yari afite imirimo myinshi yapangiye imana mujye mupanga imirimo mwere imbuto mukore ku buryo abantu babonaho imbuto baza gusoroma ntabwo imana yagucyura hari imbuto abantu bagomba gusoroma zikiriho mukore ibintu byubaka ubwami bw'imana bishyigikira abakozi b'imana bishyigikira ivugabutumwa bidasenya umurimo bifasha abantu bidasenya abakozi b'imana hariho umuntu burya usenya umurimo kandi atari byiza ugasanga aravuga abakozi b'imana nabi arateranya abantu n'abandi aracanga abantu n'abandi aravangira abantu mu by'ukuri aho umurimo urimbanije umurimo uri gukorwa neza ukabona kidogiraje aje gusenya abantu aje kubacanga ibyo bintu mubyirinde bene data mushaka imbuto nyine nziza abantu basoromaho nziza imbuto nziza zidasenya umurimo w'imana kandi abantu basenya umurimo w'imana bakora atansiyo cyane kuko ntabwo imana ibikunda imana ishaka abantu bahuza bagakora umurimo w'imana bagasenyera umugozi umwe abantu bagakora umurimo w'imana bumva bari mu mwuka umwe icyo ni cyo imana ishaka turavuga ku mbuto rwose imbuto zikwiriye abihane izo mbuto rero abantu bashobora gusoromaho zikabafashiriza ubugingo rwose iyo zibaye nyinshi zituma unaramba kuri iyi si rwose kuko imana ntiyagucyura kandi zikiriho abantu batazikeneye umurimo w'imana uri gupanga mwene data ukumva ufite iryo shyaka ntabwo imana izagucyura ufite gahunda imeze gutyo igurumana ajenda yawe yuzuye gahunda uri gupanga ibyo uzakora imana izabiha umugisha yego mwihangire imirimo mwongere n'iminsi yo kubaho kuri iyi si yego kandi kuyongera si ugukunda iyi si ahubwo ni uburyo bwo kurira n'amakamba yego
kuko wapfuye ejo amakaba uyu munsi ntago yakoreye nubwo ngo mwihangira imirimo kugira ngo iminsi yanyu y'umurimo w'Imana yiyongere n'amakamba yiyongere yego bene data tube umutini abantu begera bakasagaho imbuto amina tube umutini abantu baza gushakaho imbuto kandi bakazibona bakazibona twe ko umutini abantu barebera kure bakatwibeshyaho oya ahubwo tube umutini abantu baje kwegera bakasanga hariho ikintu yego nuko rero Yesu asanze nta mbuto ziri kuri uwo mutini asanze ari ibibabi bisa arawubwira ati ntukere imbuto iteka ryose muri ako kanya uruma abigishwa babibonye baratangara bati mbega uhereye kuwuma muri ako kanya Yesu arabasubiza ati ndababwira ukuri yuko mwagira kwizera mudashidikanya mutakora nk'iby'umutini gusa ahubwo mwabwira n'uyu musozi muti shinguka utabwe mu nyanja byabaho kandi ibyo musaba ibyo muzasaba mwizeye amina muzabihabwa amina byose amina tagavuze byinshi byose amina ibyo muzasaba mwizeye aha ndi bagamo umuntu yavuga ariko amasaha yadushiranye reka se ngo bavuga nihuta Yesu agarutse ku kintu cyitwa kwizera abantu mwagira kwizera mudashidikanya bene data mushobora kuba mufite kwizera ushobora kuba ufite kwizera ariko akaza bakana nko gushidikanya ariko yego ndizeye ariko se nk'aba bundi bavuze ngo ndizeye nkiza kutizera gusa ntabwo bijyanye ndizeye kandi nkiza kutizera urumva Yesu avuga ati mufite kwizera mudashidikanya kwizera kwacu kukwiye kuba kwizera kudashidikanya kuko Yesu ari kuvuga ngo nta nubwo icyo gihe mwakora nk'iby'umutini gusa ngo ube wumye kubera ko umwe ahubwo mwabwira n'uyu musozi mutishinguka utabwe mu nyanja imisozi iri imbere yacu igende imisozi y'ibigeragezo izina rya Yesu dushobora gushingura imisozi ishinze uhari imisozi hari umusozi ushinze imbere yawe mwene data uwo musozi ufite kwizera udashidikanya wawushingura ukajugunya mu nyanja udashidikanya niba uwo musozi iyo uteruye udashidikanya biremera urashinguka kuko wizeye utagize gute udashidikanya ugaterura iki gisozi ukajugunya mu nyanja niba kwizera kwacu kubera kwizera kudafite gushidikanya kugira ngo turandurane n'imizi imisozi idushinze imbere imisozi y'ibigeragezo umusozi w'uburwayi uveho mu izina rya Yesu umusozi w'abakurwanya uveho mu izina rya Yesu umusozi wo kunanizwa mu murimo uveho mu izina rya Yesu umusozi w'ubukene bw'amafaranga n'ubundi uveho mu izina rya Yesu ngo turi kurandura umusozi mu izina rya Yesu umusozi imisozi kuri imbere mwene data sinzi ari iyihe umusozi w'igisuzuguriro uveho urandurane n'imizi mu izina rya Yesu ujugunye kure umusozi wo kunanizwa gukora umurimo uwo musozi urandurwe mu izina rya Yesu ntabwo ikuzima umusozi ugende ngo niwizere udashidikanya imisozi turayirandura umusozi wawe mwene data ni uwuhe uwanjye si wo wawe ahubwo icyo gisozi kirumberaje imbere yawe kirandurane n'imizi ukoresheje kwizera kudafite gushidikanya hanyuma ujugunye imbere yawe ujugunye mu nyanja icyo kintu utari mu nyanja kiragute kiramanuka epfo ikuzima kigaherayo kandi Yesu arangije avuga ngo kandi ibyo muzasaba mwizeye biragarutse kwizera kuragarutse kandi ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa ari bingahe byose nubwo ngo iyo hajemo kwizera nta kuvuga ngo ikingiki ngo cyo cyashoboka ariko ikingiki imana ngo nubwo mwizeye ariko ntabwo oya iyo wizeye icyo ari cyo cyose iyo usabye wizeye ngo icyo kintu uzagihabwa
byaze bikunze kuko muzahabwa byose kandi bisobe nko byanditse ngo kandi ibyo muzasaba mwizeye muzabihabwa byose amen byose nena byose hari mwishyize byose harimo byose harimo gukira uburwayi harimo kubona amafaranga ko azakora imirimo myiza harimo kubona umugabo harimo kubona umugore yes harimo kugira amahoro mu rugo rwawe yes harimo kubona akazi yes harimo gukora akazi ugahirwa mu kazi kawe ukora imirimo y'Imana ntabikurwanya ntabikurwanya kavaho igana kurwanya bikagenda bitsindwa buri gihe yes harimo kwiga byose harimo byose kuri ingendo ni kujya ushaka bose ukora makwe meza nta kikuzitira nta kuza kujya ushaka kubohorwa mbese numva mu yandi magambo iyo wizeye wemerewe byose upfa kuba wizeye udashidikanya kuko ngo n'umusozi ubwawo wawurandura n'imizi ukajugunya mu nyanja bene data umwanzuro w'iri jambo tube umutini ariko wera ufite imbuto imbuto nziza ku buryo abantu baza kuzisoroma bakazibona kandi ikindi tugire kwizera imisozi iri imbere yacu izaranduka yes kandi tuhabe isezerano yuko niwizera ibyo uzasaba byose uzabihabwa amina urakoze Imana yacu ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye ijambo rikomeye kandi ndarikunze urakoze ku ijambo ryawe mwami buriye riba rifite imbaraga n'ubutware bwo kugira aho ridukura n'aho ridushyitsa ijambo ryawe rifite imbaraga ijambo ryawe niko kuri ijambo ryawe rirabahora Mana ushimwe kubwira ijambo ijambo ryiza utubwiye turasabwa kwera imbuto zikwiriye abihannye hari icyo dusabwa turasabwa kuba abantu bera imbuto zikwiriye abihannye turasabwa gukora imirimo myiza waturemeye turasabwa kugendera mu murongo dushakamo urakoze Yesu icyamukundira ntabwo ari ibyo dusabwa twebwe gusa ariko hari n'ibyo dusezeranya urakoze cyane kuko isezerano duhaye nituba muri uwo murongo wo kwera imbuto kandi tukagira kwizera kudashidikanya ibyo tuzasaba byose uzabiduha aharatwubaka cyane aharadukomeza tukumva turakomeye tukumva twahisemo neza kuko iyo dusabye turahabwa kandi dufite ibihamya bikomeye ibyo twasabye kandi twahawe warakoze aho ugeze dukora turagushimye aho ugeje duha turagushimye Yesu byo waduhaye ni byinshi byo waduhaye ni byiza uracyaduha ukomeje gukora icyubahiro ni cyawe Yesu natwe tugiye gukomeza kwera imbuto iragendana kwera imbuto gukora ubushake bwawe gukora imirimo myiza bigendana no guhabwa haleluya haleluya ijambo ni ryiza narikunze cyane icyampa ngo rifashe imitima ya benshi icyampa benshi ngo bakuremo isomo rikomeye cyane icyampa benshi ngo bakuremo kwera imbuto wundi wishya icyampa benshi ngo bagambirire neza icyampa benshi ngo barusheho gukora imirimo myiza kugira ngo banarame kandi bahabwe ibyiza byo mu gihugu baravuze ngo nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu ndagushima Yesu ndagushima kuri Imana nziza Imana itwigisha Imana ituyobora buri gihe tuyoborwa n'ijambo ryawe Imana itwereka umurongo Imana itwereka inzira nziza uri Imana nziza mwungeri mwiza utayobya nk'ibi biba ari byiza biba bituyobora neza cyangwa abantu bakabyumvira kandi bakabyitaho urakoze kubwa ijambo ryawe mwami reka rishore imizi mu mitima ya benshi abazaryumva bazafashwe naryo kandi bazafata ingamba kandi nawe mwami icyo bazajya bagusaba cyose ukibaha nk'uko usezeranye urakoze Yesu Kristo icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amina Imana duhe imigisha mu izina rya Yesu amen amina.